Papa, duhe inama y'umunsi. Mu buzima nuzigere wita kubavuga kuko utababuza kuvuga ahubwo uzite kubyawe kuko aribyo byingenzi. None se ko natashyaga inda yari yaracuyutse bitewe no kurira ibiti, kwagutsuka n'inyegezo? Abo twasangiye life, Imana yabahinduriye ubuzima. Nabo baragenda barabyibagirwa, babaye nka ba bandi bashize mu bibagirwa icyabirukansaga. Kandi ewe, nuko nyine byangendekeye. Abo twabanye muri iyo life, Imana yarabibakoreye, ariko tu Kimangoma. Ntabwo nyine bizira ndanze. Bizira ndanze kabisa. Iyo ubwonko bubwiye ati ndanze kabisa, uzanarebe buri nka litiro 40 waziterura, ariko ubwo wewe umubiri wawe wawubwiye ati ntabwo mbishaka, kuko nta nubwo unanabishobora, uba uri kuwuhatiriza nyine. N'icya buriya, iyo ukoze ikintu ugishaka biba bitandukanye n'iyo ukoze ikintu utagishaka. Yes.